None se Sawa. Mucomeshe se shuma? Ayo. Ako aka gakobwa ninde wakazanye, mana? Nta muntu ajya, si wakazanye? Ayanjye nta kibazo. Ese ko mbona kwigira akadage? Akira mfasha noneho. Ibyo bintu barambwiye ngo ni bibi. Yanyumvira ka gasisita ni ukuri kw'Imana. Upima shona. Shona. Ibici y'umukobwa. Barabishona se kandi mbona ari amazi? Idage ubwo se mwakabwiye koko? Si wowe nakuzaniye ikimana. Niwe wakazanye? Songa ko tugiye gusura inshuti yawe. Asona. None nkaba nasanze ari n'abantu benshi. Mani ni abajama banjye garukana ngo nubicaranga. Wewe kabwiza ukuri. Undi Si si uko uko mba mbona- inzira yabaye. ubundi Njye mba nababwiye, man, njye mba nababwiye kuzana abantu b'abapene, man, abantu b'abapene, man. Reba nk'uyu murokore. Ese njye Man. sinifata yarambaye umupene gusa. Sumana wowe wazanye iriya bici umukobwa. Erega nabihoreye, nabarebye, nabarebye, nabarebye. Yangihuza na gang. Wandiye mu mutwe. Basista. Bite? Ihuza na gang. Chéri, bite? Nta n'umuntu n'umwe wamvuga. Bite, chéri? Basi umwenda buriya. Njye ntabwo ndi chéri wawe, nitwa Diana. Yo Diana, bite? Makuru? Mwese ndakuzanye. Umva. Chéri, ni akadage, man. Ibi bintu mwibitindaho nabiretse wawe. Naza tumusheshe. Ni ukuri mvuganira, hari ikibazo kuba ntari N'iyi ni kadage, mujye muyivoma. Niyo mpamvu Ahubwo bamwegereye. ubundi izi kadage zigomba kuva muri gang. Umva chéri, buretse ifasha. Ntabwo murakuru. Tambaza, tambaza, tambaza. Izi kadage zigomba kuva Umva. muri gang. Babanze bagiyemo akaziki tumwakire, sibyo rata? Yego sha, aho ngaho. Tumwakire. Ahubwo Diana. mubaze. Izire, chéri. Shyiramo akaziki, man. Ndeka ariko. Ngwino shu. Oya, chéri. Bisi. Bashonesha, man. Cumba zamuka. Ngahe mureke mweho numveho gatoya. Iyo ngoma ntabwo yamukomfirima, man. Iyo ngoma ntabwo. DJ banamo we, turashaka ukazwinjira ibintu byabaye. Oya, ntabwo ubyina, urabyina gakeya. Mwana umwe, mwana muhaguruke. Basiberezaho gatoya. Ntabwo mukuyemo. Tuzarya, nta kuntu tuzabyina tutarya. Akira. Mwanywereye. Mfite igitekerezo. Ibitekerezo byawe bari. Igitekerezo. Jewe. Bitera. Iminsi myinshi mwana wawe. Yuwe aho. Uraho. Umeze ute? Mwana wawe, wabaye amahoro? Umeze ute? Uretse kubera uje hano. Yowe, longe time. Twaherukanaga kera. Uraho. Umeze neza? Uri n'agahinda kenshi mwana wawe. Amategeko ambwira nabi. Agurisha imyenda. Ndumva bitarakugendekeye neza. Mbe mu rugo nkubwire. Nkabanza nkamenya uko bimeze. Hano abantu batabyumva. Nta kibazo wumva mwana wanjye. Ndabona hakinguye. Mutoni! Muto! Karame. Muto! Karame. Ibyo ni ibyo mbona. Muraho. Muraho namwe. Yego. Nakubwiye kenshi cyane. Ako wanjye. Wahiva. Stuck. Ndabafasha. Simwifatiye. Urasobanura songa iki buri gihe ntiwigira marayika. Buri munsi nkufatana n'abagabo n'abagadore. Ni anko. Gezweho noneho tugiye gushaka ibimama duhamagara n'ibishuga dade bituzanira ibyo kurya. Siko bimeze kabo? Ndumva. Namugire vuba. Cya kigabo kikazana teka wa n'umuntu sinishobora. Mbona ngenda ndumva napfuye. Tumwamagara. Hello? Hey baby. Umeze ute? Ntago swe nyine ndashonje. Mera motari nta kibazo. Mwana mukazana n'agasombe. Bwira sayizanye. Shashira mu mwana icyo kigabo mwana se ngo turi kiba kimwe. Bwira so baraje araje ayizana. Agushyiremo n'inuza n'inyama zinda. Ndaje. Azishyiramo. Ndaje ayizana. Ibintu by'ibyuma twabihaje ngo tumize akawaida. Umva ntabwo uhora ngiye nkura ibigabo njyenyine tubyumvikane nanjye aho bigeze maze kunanirwa. Amara amaze kunanirwa. Neza amayinite nibutse rwa mama Sandrine. Ibiti mbese byagiye bihamagara byashuka amabisi bibifite. Man n'umupfakazi nicyo cyiza cyaranyumva. Bari mujye mugerageza mama Sandrine rinde. Mama Sandrine. Akose watambaje. Ndamuzi. Cyagiye twari turi kumwe muri ka kabari ko muri mu. Wundi. Mushije. Yego. Wari warambuze. Yego. Mahuja no ushaka ko gupfubura. Reka mbasuhuze. Wajya kumaho itonde itonde itonde. Ni umwana wawe arinze angana uku nguku kuva ryari. Ni umwana wawe. Yes. Muto. Kandi nkubwire muto. Kumusozi. Ndabibonye n'uwawe. Tugende. Gukingira ntabwo basi namuvugisha. Mwana wa muto. Ibyo mboneye muri uru rugo. Nzaba mbibarirwa ni ukuri pe. Nzaba mbibarirwa. Ariko nzamenya impamvu yabyo. Nzayimenya. Wihute uzamenya impamvu yabyo. Nzamenya impamvu yabyo ntabwo bizacira aha ngaha. Mbega ngo ni aya mukase. Tuzajya tugenda tubafata. Ngo ni ko musore. Itonde ariko itonde. Nimutambuke mubwire uburyo uje gusura. Ese igare naryinjiza hari ikibazo? Igare rirekera aho ngaho. Tambuka ntacyo riri bube. Mutambuka uje gusura umwishywa. Nje kumusura. Baherukanaga kera ni ukuri pe. Ni karibu ni karibu. Harya ubundi ubwo twari twasuhuzanya. Amahoro. Amahoro. Meze mute n'umwana wacu se? Umwana wanyu se? Sanze se hari icyo abaye? Umwana se ubonye atari inkumi y'amabuno n'amabere? Mwana wanjye ko mbonye yananutse. Yaguye mu biryo, ubwo ni icyaro kikimukamukamo. Ariko uvuye niko uje gusura? Nje gusura umwana wanjye nta kibazo, nari mukumbuye. Ariko namwe kandi tubasura ntago ari umwana gusa. Uzanye igare. Ntago ari umwana gusa, namwe ni ukubasura. Ubu ni amahoro? Ni amahoro nta kibazo. Ntabwo mbyumva. Uje gusura umwana wawe. Namwe ariko tubasura. Mu buhe buryo se? Umusura mu buhe buryo? Aha ko hagezwaga na mushiki wawe ari we ngo ni nyina wande ngo nende Mutoni. Nkubwire rero wa mugabo. Nari mukumbuye ndavuga ati nkubwire aha mu rugo iwanjye kwa Gatabazi. Ntago ari urugo rugendanwamo na buri wese na buri wese na buri wese. Se wa mubyeyi uko numva uvuga nabi, niyo mpamvu ubanza ariyo mpamvu uriya mwana wanjye yananutse. Kuko ndamubonye mbona rwose uburyo ameze, numva rwose numva ibikoba birankutse. Ntago ari amahoro pe. Uriya mwana wanjye ndumva agomba kuva muri uru rugo uko byakagenda kose. Muguhe umujyana. Kuko uburyo uri munsubiza. Muguhe umupakire ku igare uzanye n'ikimujyana. Mbonye ufite wa mubyeyi. Akaba uje kuntukira ari iwanjye none uje kuntukira ari iwanjye. Ubu mwabaye mute? Twabaye ahubwo mwabaye mute mwanzerereza imwe. Abagore b'iki gihe. Turabafasha. Uje gusura ababyeyi b'iki gihe ko ababyeyi ba kera barubahaga. Bakanubahwa. Nawe bakubahe. None reba umuntu nawe bakubahe. Hanyuma uzi ko ndi anko uriya mwana. Ndabizi ndakubonye ndakumenye ntabwo nayo ko ndi anko uriya mwana. Ndakubonye. Ndi buriya mwamufashe mute? Twamufashe gute? Amufashe nabi umwana arananutse umwana ajya. Nyina wundi aba ari nyina wundi koko. Tumuguhe umujyane umushyire. N'ubu ngubu bibaye byiza ntabwo namusiga muri uru rugo. Uramushyira nyina? Nakagombye kumujyana. Uramushyira nyina? Reka namushyira n'iwanjye. Umva rero icyiza nkubwire. Urabona hari icyo mbaye sinamushyira n'iwanjye. Cisha make nkubwire. Tumeze neza iwacu mu mujyi. Umugabo wanjye yampaye uburenganzira bushoboka bwose. Aha ngaha hinjira ushaka. N'uriya mwana urebera abantu ku rutugu. Kabisa. Reka ari ikibazo. Ndi iwanjye ariko. Ndi iwanjye. Ahubwo dore ikintu cyiza. Uriya mwana wanyereka. Umva ikintu cyiza nkubwire. Kandi ninahamusiga. Wanyereka musinga. Ninahamusiga. Ninahamusiga. Zamu. Nzazana ubuyobozi. Zamucaho. Ninahamusiga nzazana umuyobozi wa mudamu. Zamu. Musuzugurire mu rugo iwawe. Nagusuzugurire. Uriya mwana. Umusozi. Nzazana abayobozi. Genda jya kurega aho hose. Nzabazana ntabwo nzamusiga. Hano kwa Gatabazi ntabwo ari uko nguko. Wari unatumye niba fata icyo gitogotogo cyawe ugende. Yabaye indaya indaya Mutoni. Ariko icyo nzi cyo nkubwiye umuto. Muto. Kasuko. Mwana wa. Gasapo umusozi. Abayobozi buretse nzagukura muri uwo muriro ngusize. Umujyane mu munyotwe. Zamujyana mu munyotwe. Enda kabwera. Esther, bite? Imyenda yagiriye. Imyenda yari muri base. Muri base? Imyenda y'imbwa ntabwo yambaze iki. Niho twayisize hano. Se we ndi kurota. Abandi se ko bambaye. We, kumubita. Kunyica. Habaye iki kano? Imyenda yakiri hehe? Imyenda y'inyikwambitse. Siyo wanzanye hano. Yego. Niba nakuzanira kugira ngo wambure, ese wambaye babaye. Imyenda yangiriye. Yego. Mwese ko mwambaye. Turambaye ntabwo se bayishyize. Aho yarasanzwe n'akaraya. Akamusaya wasurakaze. Nawe nawe ukuntu mwavugira hasi mwana. Aratukangwe manu tukangwe umuntu atarava hango. Ase nawe turi inshuti. Mwambare ku twazanye wambaye natwe turacyamuzi. Umuceceka muri kutuganira. Batubabarira. Ubundi ubu si wowe. Ngerageza ute? Imyenda urabona itavuyemo. Sha umva wowe. Shana n'igisinzi byuka. We kucyambaye imyenda we ko itavuyemo. Ese ikibazo ufite ari ubwo wanyaye? Kuki? Ubwo wanyaye? Turi kumwumva? Uramwumva yongeye kwitsakurira. Nyarahehe. Mwahuje. Telefone yanjye iri he? Ari mwahuje. Ngari gushaka iki? Bya bintu bimeze Imyenda ye. Mutizi ishaka. Ni wowe. Iyo tunyariye mu buriri. Wanyaye. Mwaceceka mwaceceka. Ya madage. Twasuye amazi. Umuswera wazanye inda y'umukobwa ikabikudusura muri Christmas. Sanze wanyariye ku buriri. Ntabwo byavamo. Ntabwo byavamo mu gasohoye. Uwo ni we siyasose. Wamuzanye nawe. Sha byuka nawe. Ubwo nawe wumve niba utose. Niba utose. Niyo amazi mwana. Basi nimwe muba mwanzaniye bino bintu hano mwana. Tutakureba bakubonye. Igihe twakurebeye ubusa n'ibihagije uzakigarurira ntukanaryoshye. Ntimukazane ibintu nka biriya hano. Bafite ikibazo cy'uko Mwamuzana. abantu bose twarebye Mugende. Mugende muri ako abantu. turajyayo. Aya wasotse mwahangangiye cyane. Ndi no kubabara. Ako cyaka boss kibi. Ureka boss. Ka boss. Wayisuye mu mupira. Wazaka boss uko. Byutsa cyaka boss yanjye. Uretse niryama ako se. Undi aka kantu sinakumvaga nijoro barimo bagasatsa hanze ngo kari kuvuga ngo muri kumvikane. Nendera Bikira niryama. Bikira niryama. Ako gakobwa gafite ikihe kibazo? Cyabaye byose. Numvaga karimo kavuga ngo yego ngo komereza ngo komereza. Ziba, ziba. Numva ibintu gatangiye. Ziba. Tuje kuganira hanze. Mugasore kajya hanze twiryama. Ugize Tubabarire. Mwasore abandi si ubundi njye mukobwa. None se wandi kukinjiza muri kenshi ngo ndebe ko kamenya ubwenge. Karacyari akajyanye. Wagize kutuzanira akantu kabishye none kabishitira. Wasuye kama. Kabishye kavoma. Nabwo ntitakubaze ntabwo ndamenya amakuru y'aho ngaho rwose. None se abana se bameze bate? Abana bameze neza nta kibazo. Ese ndibutse wa mukobwa wawe yatashye? Nadine? Ntabwo Nadine atataha. Reba ntiyaraye ku gasozi? Yaraye ku gasozi Nadine? None se ejo ko nigeze amubona? Oya yari ahari ariko nawe Nadine muhozaho ijisho. Ariko Nadine muhozaho ijisho cyane. Nadine naramubyaye ndamuzi. Ari heza? Arahari ariko Nadine nta kibazo nubwo ntahiriwe ariko Nadine arahari. Ubwo yarara he kandi? Ndamubwire. Mubona ko nza nkayitura mu buriri. Ubu ngiye kugeza amazi nicaza abakobwa abanyamarere. Kuko uriya mukobwa wawe ibyo simbyizeye. Uriya mukobwa nsigaye mbona arahindutse. Gutaha amajoro kugenda atavuze. Ubu se agiye kwatsa uruhushya? Ntaho yaragiye hahambaye byatuma avuga. Reka jya umenya ko amaze no kuba inkumi. Amaze kuba inkumi? Inkumi yo kugenda itavuze? Yagiye. Inkumi yo kurara amajoro? Ntabwo arara amajoro ibyo byarabizi nawe. Ntabwo yarara amajoro ariko mu kugenda agiye hafi aho ngaho mperuka aherekeje umwana biganye. Yakamuherekeje mu cyongereza. Ariko amakuru nkayakura. Bahamagare baza byose mba nabirebye reka. Oya humura ntugire ikibazo. Bahamagare baza mbabwire. Mutoni. Muto. Enda hano. Mbese uburyo muza mukorera. Berereka buherereka. Enda hano ma. Niko. Bimeze bite? Mwe nana mucurabwa iyizere. Uyu rero yishyize imbere nk'akaguru karwaye igisebe igira inyuma. Wowe moto batwicara ese moto Nadine ari he? Ko muje mwenyine Nadine ari? Hari abahungu bamuhamagaye kare aragenda. Abahungu sibyo bavuga. Data aramubeshyera uzi ukuntu. Ibyo biraryoshye rero. Cyane. Uriya mukobwa azi guteka. Uzamwongeza umushahara. Arawukwiye. Ariko wagicucu wagiye ukuramo ingofero. Urabona undi aba atakuyemo ingofero. Biranica atayo. Zana ibyo bintu. Papa Shimwa abihaye uyu muhungu. Abihaye uwo mukuru. No siga mwosha. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi si byo byabwe ndabakubita. Pfuka ngaho nawe. Nta soni. Twatwirwa dukubitwa buri gihe. Mudakubitwa abantu bagenda ibiyobyabwenge murara mu gasozi bazabajyane kubafunga. Wowe nzakwica. Abana ndabona bakwiye kuzajyanwa induba. Ibi ndabitwara iwawa byose. Induba. Aramubeshyera. Ari he? Nadine ni umukobwa wiganye waje kumureba. Data kuko bamuhamagaye. Ukuntu mwanga. Ariko se aramwanga bapiki? Aramwanga ibisambo bagaba. Nawe nizere gutangiye kujya intengo. Wowe hohotera umwana w'indenganya umwaye. Yahamagawe nande? Ni umukobwa wiganye waje kumureba. Yaje nasa kumureba. Sijye nakubwiraga nti yagiye aherekeje undi mwana ariko akaka icara mva hejuru. Ubu turisangaye mbere yo kumwicaza. Netire saa moya zagera. Yani ndaje kubyigaho. Oya rwose si ngombwa. Aya masaha saa moya zishyira saa mbiri ntarabona umwana w'umukobwa mu rugo birasobanuka. Yani ndaza kubyigaho. Oya arahari rwose uretse aka keza k'umukobwa we ntaza. Ariko si umwana umuzirira iki? Ko no murebana ishyari ufite n'iryiki? Nta shyari arabizi ko mukunda cyane kandi nawe wamubaza. Zageze teza batambaza mvuye muri salo nje mu gikari yesuwe kabaruke mfunge batabimenye avuga cyane. Urukundo mukunda narubonye. Ya ngaho Nadine hari umuntu yagiye kureba abasore. Ubwo yagiye kureba abasore. Nyamara ibyo ndi kukubwira. Nuko kashinze rero kashikuwe. Banza unyumve. Nukicara ngo n'umukobwa wawe. Sibyo? Nibiri hanza. Ingaruka. Isaza zose uzazakirize yombi. Nadine naramwibyariye ndamuzi ni umukobwa mwiza nzamusabisha mushyingire. Nadine uzarebe ko atazasiga iki gitagajya aha ngaha. Ni igiki? Igitagajya ni umukobwa mwiza. Mwana wa igendere mva imbere y'umugore. Ndabona amaherezo nzagukura nkamujyana kwiga boarding. Unyangira umwana. Ariko ndamwanga dupiki. Si uwanjye. Muto nanyangira umwana sinzi icyo. Ndebera ishyamba. Vayo hano. Vayo hano. Niyo myuka mibi ntasoni. Kimenye n'impamvu tutabyibuha. Wabyibuha gute mwana mu gasozi? Ese umuntu arajya kurya ageze ku meza mugatanga kuvuga. Ujya hano. Bya bitabi byanyu ugiye. Mujya mujyana ibintuza ibitabi. Hari itabi babonye hano. Ariko Shimwa ubundi iyo muri kumwe bakuganiriza ngo iki? Nta kintu ngera mwana wa umva. Uzemera ubu. Nese utabikama nawe umuntu abari kurya bakatanya bakamukubita ngo ugasakuza mama. Ngo kamanayo se ni ibiki? Mama y'amasengesho arakenewe n'ukuri. Yewe kamanayo nansobanura ari ibiki? Papa Shimwa mumbagize kamanayo ari ibiki? Bika ibiryo bajye kujya mu mihanda. Irire sha, irire. Nta soni ugabanya mwana. Uzatubwire utatu. Ndavuze mbabone hanze. Bayo hano. Dine kamuhiye. Bakorera wabone. Nadine ni wowe cyangwa n'inkweto mu ntoki. Sheri. Ndebera. Nadine urabungabunga nkaho mbuvuye hehe? Iri joro uvuyeho ubungabunga unteje ndebe ku mukino ngewe ndamuguhariye. Cari imbere uzenguruka uzaza. Ubivuga ngo ibigoryi ni ibya se bibaye ibya nyina. Byagera gusa. Nizere ko atari byo. Niko nguvuye. Oye nicara ku ntebe. Ujya mureke yicare, mureke yicare papa Nadine. Reka mbasobanure. Mureke yicare. Mureke yicare. None mbere gutembera n'inshuti zanjye. Seko. Bisa meza. Ma! Si uyu mwuka ufitemo n'umwica. Nadine. Nadine. Shikarete! Usigaye inzoka. Usigaye inzoka. Wimukubita Sheri. Genda gake. Icara. Usigaye inzoka. Kumva umwana. Umva mama reka twumve umwana, reka twumve umwana. Uvuye hano ryari? Wa. Rubundi. Ndetse bari kutuganisha he bakobwa bako. Waraye he? Umva ratama. Waraye. Kubitanyira mu hari. Oya mama. Waraye. Waraye. Mwica. Ndamuguhari. Mwica. Ndamuguhari. Ndebe. Kwanu. Wararaye. Kwanu. Eric Manuel. Kubitashano. Kwa Manuel Eric. Bimbrandegera. Kubitanyira mu hari. Ngo mukutazaba ko. Ndebera umukobwa mubi. Urasa ni wa mukobwa wa mbere. Uriya nawe nuba ariko mwo. Papa Nadine. Ndebe. Mbabarira. Yego ibyaye kibera kirigata. Ariko ndorera se. Oya ariko se umwana avuye he atumbutse he iri joro. Reka mbabwire. Ese wowe wavugaga ngo ikimara. Nzagusigarira. Ese ngira ngo woroshye. Umukobwa agize iki? Asetiye waciri urya kiri. Babakubite babone hanze mu Bira mu Rwanda si bira mu gitondo. Babakubite. Mana yanjye, mana yanjye, mana yanjye. Ubu koko nzabajyanye imbere. Nje mba numva narananiwe. Ubu na peti yanjye barayitwaye. Oya, apeta ubu. Biragenda, ubu se najya nkabyibuha. Nabyibuha n'abo bana bamereye gutya. Ni ikibazo. Niyo mpamvu ntazi. Wasanga bituruka mu muryango wawe. Umuryango wawe. Usanga biri kuva mu muryango wawe rwose. Subona ko nitonda. Ntacyo ibyana bimbere iki ariko. Ziriya karande z'iwanyu. Nawe rero Matata, nawe ujye. Niba ugiye kumfatanya nabo, ubijye ubimara. Ngwino wirire papa Jimmy. Ngwino wirire. Basi ngwino dusangire. Murabona batarabarosha. Barabarosha. Ariko ni karande z'iwabo. Haguruka genda. N'uyu nguyu ni umukobwa. Ubu uyu mugiye kumwanduza. Ariko byose byatewe na Mutoni. Mutoni se namuhereje mu bagabo. Mutoni utaramuturumbura hirya iriya mu cyaro abana banjye bari. Reka mubaze. Mutoni yamuhereje kujya mu bagabo. Mutoni ntabwo nigeze mufata hariya ngo ese nta n'amakuru ufite. Papa Muto nta n'amakuru ufite. Warajya uturumbura umwana hirya yo ngiyo mu cyaro kwa Ndera. Hepfo iyo ngiyo mu cyaro ntazi nimbuye wamukuye. Uzi ko yaretse kuza umusore ngo niba ari shefu ni umuki. Ahaje umusore se niwo umusore niwe wararanye umukobwa wawe. Nabasanganye na Mutoni bahoberanye hanze aha ngaha baye wowe. Rero reka nkubwire, sibyo? Kugeza uyu munota, sibyo? Yaba wowe n'uriya mukobwa wawe n'uriya mwana ugiye kwanduza uriya muco, reba ukuntu utangiye kujya ubashyigikira mu mafuti. Uri nyina, sibyo? Ibintu biri ko hanze urabizi. Uzaga kunguka urubyiruko ruri hanze. Uzi ikigare kibi cy'amayoga n'amatabi urubyiruko rwishoyemo. Ntabwo Nadine yabikora. Ntubonye Nadine ukuntu yaje yasinze? Ntabwo yabikora Nadine. Wari wambona nica hano muri salo ndi kunywa inzoga. Reba kugira ngo atahe amasaha yagiye ejo bundi atashye igicuku yasinze ubyararanye nanjye. Ariko njye ndabona nta n'ugusinda gusa. Wagira ngo wamwiritse mu idomoro. Nazo zadunda ubwenge. Ngiye gukubita buriya yo mukubitanira kumwica. Kuba ntiyamwica umuntu. Yanyweye za nzoga zacunga umuntu. Reka nkubwire nutica azaseba umukobwa mu muhanda byaba birakureba. Oya ariko ndaje mbigemo. Kurikira abakobwa bawe ugende ubaganirize birakureba ibizaza byakirize yombi. Ingaruka z'aya majoro nzaba ndeba. Papa ndetse umbwiye nibyo, reka nkurikire umwana wanjye yego ibyo menya amakuru ye. Umusaza nigaramiye. Uyagarama aho. Gira usase vuba n'iryamire. Ingaruka zizabamo nzaba ndeba. Muto, umva nkubwire. Meze ute se? Meze neza. Nguseka iki? Ntacyo. Uriya mavuta usigaye wisiga akanturikira mwana. Yanjye n'ubundi wazayahinduye. Wavuze ko ari iyo ntafite. Cyaze kacye. Nuko ari kuntukira ariko nta kundi nabigenza. Ubanza ni amazi. Yakoze. Ngira nkaho kanyazi. Aha, sinabona abacuruzi byo kubwira ngo kwisiga amavuta n'ubu. Amazi narazigarura ni ukuri. Ni amazi twatetse nyakuye muri firiti. N'ayandi n'ubundi yo muri firiti. Njya gusukara muri robine se? Mbivuga. Njya gusukara muri robine. Aya ngaya menya nuko mwatetse. Ariko ndagera kuri robine. Urebe mu kabido keza ariko. Ufite ibitwenge muri ino minsi ashaka harimo n'imyanda umva ariko karyoshyeyo. Aha, iyo ndizagutoraguza n'amashashi. Ese kagakukuru kanjye ntako wabonye? Aka ntabwo namenye iyo biri. Nsanzwe ndi kugakumvaho muri salo ntako wamboneye nakabuze imbaraga abana bagataye bamwe baje kugusura. Numva ameze neza nzagushakira kandi. Waje se kuza kujya kukandebera kuri botike. Ndaza kujyayo ntarebe nimugoroba. Ibyo ni ukuvuga iki? Nyati, ibi byo ni ukuvuga iki koko? Niko muto. Bivuga. Ndashaka so mpesha bityo. Ese ubwo nda ni iyande wayitumbuye? Nekora mama bari benshi. Birashoboka ariko koko sha unkojeje isoni we mu menyo y'abaturanyi we unkojeje isoni we banywesheje ibintu bimeze nk'amazi bagusanze mu rusengero baragusomya baragushika nyamara dore sha dore mutoni ari aho ni mutaraga mbwira isa bivuga ko ndabyicuza nkuko Imana ihemba. Kwaragaragaye ma si ubu n'umwera niko n'umwe yari batatu. Icyakora igitego uzagitsinda nubyara bane bazaguha inka rwose. Ko muto dore umwaka untera y'umwana utajya ngo ibi byose si wowe biri hano mama mutwe wawe. Mama mubabarire mureke mbabarira mureke ibi byose ni wowe ibi byose ni wowe biri ku mutwe wawe. Ndebe wimutuka muri na minsi ni winyita nzaniye amazi. Yakuzaniye amazi cyane nawe wayiguteye. Kugenda oya ntabwo ariwe wayinteye. Iyo ndafite amakuru ko ngo ari ishyirahamwe ryayiguteye. Hari Eric, hari Manuel, ba Korode n'aba. Ubwo uzabishyira kuri nde? Nabo ntazi amazina. Ubwo uzayishyira kuri nde? Ni wowe uneye aha? Uraharutse? Icyo nzi wanteza sowe, wanteza sowe. Yewe Uwiteka we, umbere maso. Umukobwa mu Mama wambabariye ko ntabwo nzongera gutwita. Nadine, agahinda unteye mwana we, agahinda unteye niko mama, agahinda unteye. Arara arabyaye ndakatura umwana wa mwana ntabwo uzi iby'isi. Nyamara dore mukuru uri ahangaha muto. Ceceka, ceceka dore cyari yose ni wowe. Jya uvuga amagambo makeya. Jya hano wingashurira umwana ni wowe wayiguteye cyangwa yagufashije ukuguru. Najya avuga amagambo bitazamugendekera nkanjye mama, dore wari waranuteye umuhonesheje. Numvaga ari njye. Ni njye ariko wabigizemo uruhare. Isi abivuga. Numvaga ari njye. Iso abivuga nkayigira umusazi. None utoraguye amashashi, wari wayatoragura? Wari wayatoragura ntarakubona hariya kuri matenerite. Rahira, rahira. Ubwo ngo warampimye ariko byose ni umurengwe. Ndaje niko ma. Ngo yagiye kureba umwana biganye naho yatunaye masore yashikoye kandi nawe ndabona utoroshye, ndabona uje nabi, nawe ndabona uje nabi. Hagarikwa aha ngaha, hagarikwa aho ngaho mwese muri bene mugabo umwe. Hari twenda nagiraga ntabwo tukinkwira, wowe nabonye ufite amajipo manini kandi nagiraga utuntu duto gusa, wareka tukagurana. Hari utwo nagiraga tutari duto cyane. Ugeze aho kwambara rukubita ihuku. Abanza mbaze papa ntayemerera ko nambara nk'iyo wajya kuba wambara nzabatiza. Nga basi uzi kundebera kamwe, dore iyi kanzu niyo mpora, niyo yonyine nabashije kubona. Mba ntazakiri kare ndamubaza. Cyaho tambuka agenda muto. Ubitekerezo uzamukuburire. Uzamukuburire ma, uzamukuburire akagutiya. Yenda yashiramo inda agahumeka, dore wambaye imyenda ikubana ntunyeganyega wajya ni uruboho. Ariko iyi nda nkubwire niko ma umbeshya nkakubaza nako Nadine, ubu ntumaze kwicuza ibyo so abivuga tukamugira umusazi, tukamugira umusazi. Yego rata mama, yego rata mama. Yagendeye mu kigare mama. Izo nizo ngaruka. Iyo byasubiraga inyuma. Izo nizo ngaruka so yakubwiraga kandi sinda gusa. Hari hatarimo na virusi. Caha genda ma. Uvuga batarabona rega. Cage mbega yewe. Dore ariko nuriya nutamubwira nawe azaba nkanjye mama. Nawe ndeko ndabona atoroshye. Nukuri mbabarire. Sinifuza ko hari undi mwana wambera nkanjye. Ndamukubwirije. Njyewe ndabyararangiye. Humura ndamukubwirije. Kuko ntiworohewe. Ndamukubwira rwose.